Yes, ni Kigali News nk'isanzwe turagusoje kandi tukwifurije ikaze. Amakuru yacu uyu munsi ni amakuru agiye kwibanda ku nkuru mbi cyane yumvikanye ku muhanzi Ruhumuriza James wamamaye cyane nka King James, aho uyu mugabo ibintu bikomeje guhinduka ibintu bibi cyane nyuma yuko amaze igihe kinini ari umugabo ufatwa nk'inyangamugayo ndetse nk'umuntu wubashywe mu Rwanda. Ariko kuri ubu ngubu inkuru mbi ikabasha kumwumvikanaho, ndetse benshi bakaza kuvuga yuko uyu mugabo nubwo akomeje kubyitwaramo neza ariko iyi nkuru mbi ikaba yamaze gusesekara. Mbese ni iyihe nkuru mbi yaba ivugwa kuri King James ndetse n'uko yababyitwayemo byatumye abantu batandukanye bongera kumugarukaho? Nicyo ubuyobozi bwabatangaza kuri iyi nkuru. Ibi byose ibikubiye muri aya makuru twaguteguriye. Icyo tugusaba, hareba munsi y'aya makuru handitse subscribe cyangwa abone, hareba maze ukandeho n'akazugira kahaza ugakande. Uraba wemeje ko by'iteka ryose uzahorana natwe, kandi tuzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubundi ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura ndetse no kugezaho umunsi ku munsi. Reka dufate akaruhuko gato ubundi tuze tukuvire mu zindi musingo. Ibya makuru mabi yumvikanye ku muhanzi King James wagiye wigarurira imitima y'abantu batandukanye. Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Iri ni ryo shakiro rukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda. Turagusaba yuko kandi wafata iya mbere maze ugafata akanya ukabanza ukareba ibindi biganiro bitandukanye twagiye tukugezaho. Ariko niba utaraduteye inkunga nabyo ukaba wabikora kugira ngo ushimangire ko by'iteka ryose uzahora uri nimero ya mbere mu kubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kugezaho umunsi ku munsi. Nyuma yuko hashize amasaha make cyane binyujijwe ku rukuta rwa X cyangwa se rwa Twitter, uwitwa Pasteur Blaise atangaje ibintu bikomeye cyane, akavuga yuko umuhanzi King James yamaze kumukorera ubugome ndengakamere ndetse akaba uyu ngo yaramuhemukiye bikomeye cyane. Uyu Pasteur Blaise Ntezimana asobanura yuko ngo yagiranye ikibazo n'uyu muhanzi, ariko kandi akandikira Perezida wa Repubulika avuga yuko uyu mugabo ngo yaba yaramukoreye ubugome, aho asaba ubutabera umukuru w'igihugu. Uyu mugabo kandi ukomeza ashimangira yuko ngo yagiranye ikibazo n'uyu muhanzi binyuze mu bushuti bukomeye bari bafitanye, akaza kumwizera nk'umuntu wese nk'uko yakwizera mugenzi we, maze aza guterura $30,000 by'amadolari abihereza uyu muhanzi ngo akaba hari mu mwaka w'2021. Nubwo kugeza ubu nta kintu na kimwe King James yigeze atangaza, akaba yavuze yuko atabona uko atangaza ibintu biri mu nkiko, ahubwo asaba ababimubaza bose gukomeza gutegereza no kumenya icyo urukiko rusansura. Gusa kandi uyu mugabo cyangwa se uyu King James akaba adahakana ko iri deni yaba ribereyemo uyu mugabo ukomeza kumwishyuza. Nyuma yuko King James yemeje ibi ngibi, abantu batandukanye abahise bavuga yuko ngo umuntu ari mugari, abandi bemeza yuko ibi bintu bitakabaye bikorwa n'umuhanzi nka King James usanzwe ukundwa na benshi. Gusa kandi nyuma yuko ibi ngibi bitangajwe bitewe n'ukuntu abantu batandukanye bakomeje guhangayikishwa nabyo, Minisitiri utuma twishima akaba yatangaje yuko yinjiye mu kibazo cya King James, aho ari kwishyuzwa amafaranga arenga $300,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Minisitiri w'urubyiruko no guteza imbere ubuhanzi Dr. Utuma Twishima Abdalla yavuze yuko yamaze kwinjira mu kibazo cya King James uri kwishyuzwa arenga $30,000,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Akaba ari kwishyuzwa n'uwahoze ari inshuti y'amagara witwa Pasteur Ntezimana Blaise. Ntezimana na King James bari bafitanye ikibazo gikomeye cyane ndetse n'ubu kigikomeje, aho abangaba bombi bahuriye mu mushinga bafatanyije gukora uruganda rwatunganyaga akawunga cyangwa se ifu y'ubugori. Gusa nkuko bari babyiyemeje bakaba bari bemeje gukora maze bakajya bagabana inyungu, icyakora ntibyaje kubahira kuko baje kugira amahirwe makeya umushinga ugeze hagati uza guhomba. Minisitiri Dr. Utuma Twishima yifashishije urukuta rwe rwa X yahose yitwa Twitter yagaragaje yuko yabashije
impande zombi ndetse afatakanya aganira haba King James ndetse na Ntezimana kugira ngo bakemure amakimbirane ari hagati yabo. Uyu mugabo yakomeje n'ubundi agira ati rubyiruko Blaise ntabarangaze ni inshuti ikomeye ya King James yamuhaye $300,000 by'amadolari nta masezerano namwe bagiranye hanyuma batangira gukorana ubucuruzi nyuma y'uko bakoranye ubucuruzi ntago bigeze bahirwa nabyo kuko byaje kurangira bahombye. Ministri Dr. Utuma Twishima yavuze yuko yabashije kuvugana na buri ruhande asanga King James yemera kwishyura ariko kandi bikanyura mu butabera kuko inzira y'ubushuti yamaze kwanga. Ahangaha yagaragaje yuko ubwo yabazaga King James ibi ngibi ngo King James icyo yamusubije yamubwiye yuko uyu uri kumurega akwiye kuyoboka inzira y'ubutabera. Ni mu butumwa bwakurikiwe ndetse bukaba bwarashoreranye n'ubwo Pasteur Ntezimana yari amaze gutambutsa ku rukuta rwe nawe rwa X aho yatabazaga umukuru w'igihugu. Yagize ati nyakubahwa Perezida wa Repubulika mbandikiye mbasaba kundeganura nkabona ubutabera kuko nkomeje kurengana cyane nk'uko mudasiba kubikorera abana b'u Rwanda. Muri 2021 nahaye amafaranga y'u Rwanda umuhanzi Ruhumuriza James uzwi ku izina rya King James ngo dukorane ubucuruzi yari yatangiye bwo gukora ndetse no gutunganya ifu ya kawunga. Uyu mugabo yavuze yuko King James atigeze yubahiriza ibyo bari basezeranye bityo ko atigeze amusubiza n'amafaranga yari yamuhaye. Ku rundi ruhande uyu mugabo yavuze yuko amafaranga yahaye King James yari yaragujije muri banki yo muri Suwede aho asanzwe atuye bityo ko kuva mu mwaka w'2021 ari kwishyura aya mafaranga ndetse akayishyura ari kwiyongeraho n'inyungu. Yavuze yuko rero kimwe mu bintu bimurambiye ndetse bimubabaza byanatumye afata umwanzuro wo kwandikira umukuru w'igihugu birimo kuba asiragizwa muri ribu yangiza amatike y'indege hakiyongeraho amafaranga aha abanyamategeko ariko ikibazo cye kikaba kitagira iherezo. Ntezimana yavuze yuko ashyirwaho amananiza na King James ndetse akaba uyu King James ngo ashyira amananiza no ku butabera nubwo adahakana ideni ngo gusa akaba akomeza kwinangira kwishyura. Nyuma y'uko ibi byose byumvikanye benshi banenze iyi myitwarire y'uyu muhanzi usanzwe ukundwa na benshi hano mu Rwanda gusa twifuje kumenya gusa nyuma y'uko ibi byose bitangajwe itangazamakuru twifuje kumenya icyo impande zombi zirebwa n'iki kibazo zaba zitangaza maze Pasteur Ntezimana avuga yuko ibyo yasangije umukuru w'igihugu nta kintu na kimwe yabyongeraho mu gihe King James nawe yifuze yuko adashobora kugira ikintu kimwe avuga ku kibazo kikiri mu rukiko. Maître Maurice Munyentwari umunyamategeko usanzwe uzwi hano mu Rwanda yagiranye ikiganiro n'itangazamakuru ubwo yabazwaga ku byerekeye iki kibazo yavuze yuko akurikije uko ikibazo kimeze Pasteur Ntezimana Blaise atakaba yarandikiye Perezida wa Repubulika y'u Rwanda mu gihe ikibazo cye cyamaze kugera mu rukiko. Uyu munyamategeko yagize ati umvise ikibazo uko kimeze ikintu cya mbere abantu bakwiriye kumenya ni uko inkiko z'u Rwanda zigenga bityo kwandikira Perezida wa Repubulika ku kibazo kiri mu nkiko nta kintu na kimwe yakivugaho nubwo yakwihangana. Numva uyu Pasteur yakwihangana akaba yareba uko ubutabera bukemura ikibazo cye. Uyu munyamategeko yavuze yuko akurikije uko ikibazo cyatanzwe hari amakuru menshi atatanzwe by'umwihariko uburyo King James yemeramo iri deni ariko akagora inkiko mu kwishyura. Nubundi umunyamategeko yakomeje agira ati birakomeye kumenya uko King James yagoye inkiko ariko njyewe ndakeka ko yaba yarahinduje cyangwa se yari yandukujeho imitungo bityo bikagaragara yuko adafite ubwishyu. Bibaye ari ibyo nibaza ko uwareze yakurikiza icyemezo cy'urukiko maze agategereza ko uyu muhanzi yazabona ubwishyu.
ku rundi ruhande nuko ahamya ko hari ubundi bwumvikane bushobora kuba bwashingirwaho mu guhana amafaranga ariko abantu bakwiriye kwirinda kuzajya bagurizanya amafaranga menshi nta nyandiko nimwe bagiranye ngo kuko usibye ko bitakaza icyizere bari bafitanye ariko kandi binangiza n'imibanire y'abanyarwanda muri rusange iyi nkuru yagarutsweho n'abantu batandukanye bakimara kubyumva bamwe bemeza yuko ibi bintu King James atabikora ariko abandi bavuga yuko kuba yarabikoze byaba byarashingiye ku gihombo yaba yaratewe n'umushinga yaba yarakoze ukaza kumunana kuwucunga ariko bakemeza yuko ibi yakoreye uwo bari bafatanyije bitakabaye bikwiriye nuko hari n'abandi banenga ibyo uyu mupasiteri yaba ari gukora bakemeza yuko niba bari barumvikanye kuzasangira inyungu ngo bakaye bari gusangira igihombo iki ni kigani yose ukomeje gukurikira iri nishakiro rukumbi cy'amakuru yizewe hano mu Rwanda turagusaba ko dutere inkunga uyu munsi maze ukareba muse kino kiganiro handitse subscribe cyangwa abone harebe maze ukandeho n'akazugira kahazuga kande uraba wemeje ko byiteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahorana nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi nimukomeze mukiri ibihe byiza muri byose kandi muhahe muronke.